Ubwo umugabo amaze iminsi adataha mu rugo, umugore yatangiye kujya amuca inyuma, aryamana n'abandi bagabo. Kumba akiri muri ayo ngayo, umugabo wiwe baratashye. Ubwo ngubwo umugore aho yari ari gutangira kuba yaryamana n'undi mugabo, yatangiye kuba yapanga ukuntu bagiye kumukina agakino muri ako kanya. Ubwo umugore yatangiye kuba yaha umugabo ati: "Iki ngiki cyambare mu mutwe, usa n'uwishe isura yawe." Arangije amuha n'ibikomo by'iwe yambaraga, ati: "Ibi ngibi bifate, nabyo uraza kubikenera." Ubwo ngubwo umugabo yari akiri ahagaze muri salo, ari guhamagara ati: "Amiriya." Ubwo Amiriya nawe yasohotse yirukanka cya gisambo kimaze kwiruka, abwira ati: "Chérie," ati: "Uzi ko kiriya ari igisambo?" Ubwo ngubwo umugabo yahise amuha indabo yari amuzaniye, arangije atangira kuba yakwiruka kuri cya gisambo. Ubwo Amiriya nawe yasigaye aho ngaho mu rugo. Ubwo umugabo wiwe hakuno nawe aza yirukanka kuri cya gisambo. Cya gisambo nacyo cyavanye akarenge hasi, kirirukanka cyane, ndetse gifashe na za chaînette cyari kigiye kwiba, kuba cyaba bazihaye ngo kibe ari nk'aho cyiruka arizo cyibye. Ubwo ngubwo umugabo ageze ahangaha, niko kuba yatangira kugwa hasi. Igisambo kumbe cyo cyari cyakomeje cyirukanse cyane. Kigeze ahangaha kirahagarara, kigira inama yo kuba cyatangira kuba cyakihisha. Ubwo ngubwo cyatangiye kuba cyakinjira mu kidomoro kinini cyari kiri aho ngaho, cyangwa se icyo twakita nk'ingongoro ibirimo n'igisashi. Ubwo umugabo nawe yageze hakuno, atangira kuba yakomeza kuba yakirukaho. Kumbe yageze aho cyarengeye cyihishe mu ngunguru, agihagarara hejuru. Kumbe ntiyari azi ko arimo kiri. Ndagira ngo nkwibutse kureba neza niba warakoze subscribe. Nuba utarayikora, ube wayikora, kandi ujye muri comment utubwire uko uri kumva iyi nkuru, ndetse n'uba wayishimira ukande like, ube wayisharinga no kuri bagenzi bawe ndetse n'inshuti zawe, mu rwego rwo gukomeza kuduteza imbere. Ubwo umugore aho yari ari, Amiriya nawe yatangiye kuba yahamagara kuri telefone. Kumbe ari guhamagara wa mugabo wiwe wundi wa kabiri ujya uza kumubomora. Ubwo umugabo yatangiye kuba yakitaba, ati: "Chérie," ati: "Oui," ati: "Se wabashije kuba wacikara?" Ubwo uwo ni umugore wari uri kubaza. Kumva umusore hano bamwise Patrick. Ubwo Patrick yakomeje kuba yabwira umugore we ati: "Ndagukunda, ahubwo uze kwiyitaho." Ubwo akiri muri ayo ngayo, umugabo we yaragarutse. Umugore n'uburyarya bwinshi ahita ahaguruka, atangira kuba yaturisha umugabo we. Umugabo we aramubwira ati: "Ndambiwe imikino n'ibintu bikomeza kubera muri uru rugo," ati: "Kandi imikino yawe mba nyibona, umugore wanjye," ati: "Ntukagire ngo ndi injiji cyangwa se n'amaso ngira." Ubwo aho ngaho ku meza hari hateguye n'ibintu, bari kwizihiza iminsi bamaranye bakundanye. Ubwo umugore niko gutangira kuba yakijijisha ku mugabo we, ndetse na bwa buryarya bwabo bagira, atangira kuba yamubwira ati: "Chérie, iterega ndagukunda," ati: "Kandi nubwo nazana undi mugabo ahangaha," ati: "Se ubundi urumva nabikora?" Ubwo Simoni nawe niko gukomeza kuba yamubwira ati: "Ngewe ntabwo ndi gukunda iyi mikino uri kunkina, chérie," ati: "Kandi urabizi ko ari wowe mugore ngira wenyine." Ubwo umugore nawe agakomeza kuba yamubwira ati: "Chérie," ati: "Jya wihangana rwose," ati: "Kandi urabizi nanjye ndagukunda, nta wundi mugabo naba nazana mu rugo rwawe." Ubwo umugore yatangiye gukomeza yigisha umugabo wiwe, ndetse anamukorera utuntu dutuma amuturisha, yigira nk'akagoryi aho ngaho ngo arebe ko umugabo we yamuturisha, ndetse akanamubabarira, akareka ibyabaye bikarangira. Kandi disi ni kawe kanabimubwiye. Simoni aho ngaho yari ari gukomeza amubwira ati: "Ese ubu ngubu tuzahora muri ubu buzima, Miriya?" Ubwo Miriya nawe niko kuba yamubwira ati: "Shaka umuti w'igisubizo nyine." Ubwo umugabo Simoni aho ngaho nawe yari yumiwe, akomeza kureba ibintu biri kubera aho ngaho n'imikino umugore we akomeza kumukina, bikamucanga. Ese ari wowe wabigenza gute uramutse usanze umuntu akunda ageza n'abandi bantu bakamubomorera mu rugo rwawe? Ubwo ngubwo Miriya nawe yakomeje kuba yamuganiriza Simoni, amubwira ati: "Rega ndakumva ko nkukunda, atariko ibintu ukora n'ukuntu ukomeza kundyarya no kumbeshya mba mbireba, atariko urabizi ndagukunda." Ubwo Amelia yatangiye kuba yagarura ibyishimo aho ngaho. Umugabo ari gutangira kuba yamubwira amusekera, amubwira ati: "Chéri," ati, "ikintu kimbabaza ni uko ntajya mpfa kukurakarira." Ubwo kakomeje kwigira nk'akagoryi disi, twe twabibonye ntabwo ari umugore mwiza. Ubwo ngubwo yaragiye asiga Simoni aho ngaho. Simoni niko kuba yasigara yicaye aho ngaho ari kwibaza ibintu biri kumubaho muri iyo minsi, kuko yumvaga atari kubyumva neza. Ako kanya mama Simoni yarinjiye n'urugwiro rwinshi, ati: "Simoni mwana wanjye," ati, "uri aha ngaha?" Ubwo Simoni yatangiye kuba yabwira mama wiwe ati: "Mama, ndi aha ngaha." Ati: "Se ahubwo umeze ute?" Ati: "Nanjye nari meze neza mu kazi." Ati: "Nuko mba ngize ngo nsure umugore, ariko mbe nasubirayo." Ubwo mama Simoni yatangiye kuba yambwira ati: "Ariko mwana wanjye, hari ibintu bitameze neza hano mu rugo." Ati: "Umugore wawe asigaye aguca inyuma." Simoni aramubwira ati: "Ndabizi." Ati: "Se ariko mama, uragira ngo mbe nabikoraho iki, ko mbimubwira akaba yakomeza kubihakana agatsemba? Urumva nakora iki?" Ubwo mama Simoni aho ngaho yakomezaga amubwira ati: "Se wagiye wicara ukamuganiriza?" Ubwo ngubwo yari ari kumwereka ati: "Mvuye ku isoko, hari utwo nari mvuye guhaha mwana wanjye ngo nkuzanire." Ati: "Sinenzi ko nkusanga hano." Ubwo Simoni yakomeje amubwira ati: "Nta kibazo rwose mama." Ati: "Ahubwo ibyo ngibyo uba ugomba kubyirengagiza, ubuzima bugakomeza." Mama Simoni ntabwo yabyumvaga neza. Simoni akamubwira ati: "Mama, ntabwo nshaka kuzarwara umutima kandi nkuze." Ubwo mama wiwe yarumiwe yumvisha amagambo umuhungu we ari kuba yamubwira, ambwira ati: "Mwana wanjye, ubu bizarangira gute?" Simoni nawe mu bigaragara yari yarumiwe, ndetse mama we akomeza kuba yamubwira ati: "Ibintu bikomeza kuba njye nta nubwo mbikunda habe na gato." Ati: "Kandi ikindi, ntabwo nari nzi ko uriya mukobwa bizagera hakaba kuriya." Ati: "Nabonaga ari umwana mwiza pe." Ati: "Wajyaga ubona ukuntu ukimuzana mu rugo yabaga yitwaye." Ati: "Yabaga ameze neza." Ubwo kumva umugore nawe aho ngaho Amiriya ari kuba yakumva ibyo mama w'umusore ari kuba yamubwira amuteranya ku mugabo we, ubwo yatangiye kuba yamubwira ati, yibwira mu mutima ati: "Nintava aha hantu aramunsiga." Ubwo yatangiye kuba yaza ari gutonganya nyina w'umusore, amubwira ati: "Se wowe bite byawe ko udaheruka kuza aha ngaha, ukaba uje ari uko umuhungu wawe ari hano? Uzanwe n'iki?" Disi uwo mugore yari afite n'imico mibi ndetse n'agasuzuguro, kuko urabona nta n'ubwo yubaha abantu bakuru. Ubwo ngubwo yakomeje abwira nyina w'umusore ati: "Amagambo uri kumubwira nta n'ubwo ari kunshimisha." Nyina w'umusore akomeza kumubwira ati: "Ariko nanjye ibyo ukorera umwana wanjye mba ndi kubireba kandi si binshimisha." Ati: "Se uba ukeka ko ntakubona wa kana we?" Disi umugore nawe byari byaramubabaje, yatangiye no kuba yamwita umwana. Ubwo umugore Amiriya niko gukomeza gutonganya nyirabukwe, amubwira ati: "Va aha ngaha muri uru rugo, nta nubwo tugukeneye n'ayo magambo yawe." Ati: "Wowe n'ubundi icyo uzi ni ukuza kunsenya n'umugabo wanjye." Ubwo mama we agiye gukomeza kuba yavuga, Simoni aramubwira ati: "Si ubundi mama, watashye ko ibindi ndi buze kubyitaho?" Ubwo mama Simoni nawe niko kuba yabwira Simoni ati: "Erega mwana wanjye, ntabwo byanshimisha kukubona ubabaye kandi ukuze." Ubwo umugore aho ngaho yumvaga amagambo Simoni ari kubwira nyina, agatangira kuba yakisetsa. Nyina amubwira Simoni ati: "Tegerezaho umunsi umwe nzaguha ikimenyetso n'igihamya." Ubwo Simoni yasigaranye n'umugore we aho ngaho Amiriya, amubwira ati: "Everything will be alright." Ubwo umugore nawe amubwira ati: "Chéri, nanjye niteguye kuba nahinduka kandi nkahindukira wowe, ndetse nkahinduka ku bwawe." Ndetse umugore yari afite amagambo y'urukundo, ariko inyuma yuzuye uburyarya. Ubwo ngubwo we na Simoni basigara aho ngaho. Simoni nawe niko kumukubita urusomyo ku gahanga. Ubwo bakiri aho ngaho, uwo twakita nka landlord wari umeze nka nyina w'umukobwa baraje nawe. Ubwo yazanye urugwiro rwinshi asohoza umukobwa. Ubwo umukobwa niko kuba yatangira kumubwira ati: "Se chéri," ati, "wari uzi ko aha hantu twimukiye nyiramazu ari uyu nguyu?" Ati: "Ni uyu nguyu da." Ubwo nyiramazu nawe niko kuba yatangira kuba yasohoza umugabo w'umukobwa, ambwira ati: "Ngewe nitwa Claire." Ubwo Claire niko kuba yakibwira Simoni. Simoni aramubwira ati: "Nanjye nitwa Simoni." Ati: "Ndetse uyu ni umugore wanjye Amiriya." Ubwo ngubwo Amiriya n'umugore batangiye kuba bajya mu cyumba, batangira kuba baganira. Ubwo Claire niko kuba yatangira kubwira Amelia ati: "Se Patrick ntabwo aherutse ahangaha ra?" Ubwo Amelia niko kuba yatangira kumubwira ati: "Sha, ntabwo ubizi," ati: "Ejo bundi umugabo yari adufatiye ahangaha mu nzu, njye na Patrick." Ubwo ngubwo Claire niko gukomeza kumubwira ati: "Se wabiretse ibyo urimo, ukaba wakundana n'umugabo wawe, ko nabonye agukunda?" Ubwo Amelia niko kuba yamubwira ati: "Ndabizi arankunda, ariko nanjye cya Patrick ndagikunda, ni icyana cyiza." Disi ubwo mama w'umusore yari ari kubumva muri ayo ngayo bari barimo mu cyumba, barimo bagambanira umuhungu wiwe. Ubwo yafunze gake, atangiye kuba yakibaza ati: "Uyu mugore nzamufata gute?" Ubwo nyiramazu aho ngaho Claire yahise asohoka. Kumva umukecuru wari uri hano bamwise Amanda. Ubwo Claire yatangiye kuba yabwira Amanda ati: "Ese Amanda, wagiye ugira ikinyabupfura?" Ati: "Ntabwo uzi ko uri umumama ushaje cyangwa uri umukecuru ushaje?" Ubwo Amanda nawe yakomeje kuba yamubwira ati: "Nawe iyo uba warabyaye wari kuba ubuze agaciro k'umwana." Ubwo Claire yatangiye kuba yamubwira ati: "Ese wowe igihe uyu mwana arimo ntabwo wakinyuzemo?" Ubwo Claire yasaga n'uri kudefanda umukobwa aho ngaho. Disi Amanda nawe atangira kuba yamubwira ati: "Ntabwo nkunda ibintu uriya mwana akorera umwana wanjye." Ubwo Claire niko kuba yabwira Amanda ati: "Jya ureba ibiri kuba ariko uzibe." Ati: "Ntabwo nshaka ayo magambo yawe hano mu gipangu cy'iwanjye, nta nubwo nshaka rwaserera." Ubwo ngubwo hashize umwanya, umugabo amaze kuba yagenda, Claire ahangaha, cyangwa se sorry, umugore wa Simoni Amelia yagarukanye na Patrick mu rugo. Ubwo ngubwo niko kuba yabwira landlord ati: "Uyu nawe ni umugabo wanjye," ati: "Ni nawe w'isezerano." Disi landlord nawe aho ngaho byari byaramucanze, ibiba biri kubera muri urwo rugo n'ibyo umugore aba ari gukorera umugabo. Kumva umugabo Simoni ahangaha yari avuye ku kuba yagurira umugore w'impano, ndetse agarutse mu rugo ari kuvuga ati: "Umugore wanjye uyu munsi ndaza kuba namushimisha." Ubwo ngubwo ni uko yatangiye kuba yatera intambwe aza. Ubwo umugore Claire wari uri hanze, nyiramazu, yatangiye kuba yabwejagura cyangwa se yasakuza aho ngaho. Ubwo umugore n'umugabo mu nzu nabo bari batangiye kwibomanira. Ubwo Patrick nawe ibyo yari amaze gukora yahise akuriramo aho ngaho, aravuga ati: "Ubwo ngiye gutahira aho ngaho." Ubwo umugore Claire yaje yegera umugabo Simoni, niko kuba yatangira kumubwira ati: "Se Simon," ati: "Amakuru?" Ati: "Se ko mbona ufite ibitabo, uvuye he?" Simoni niko kuba yatangira kumubwira ati: "Yewe, mvuye kugurira umugore wanjye impano," ati: "kandi dufitanye ibibazo, tugomba kuba twakiyunga," ati: "Ntabwo nshaka ibibazo mu rugo rwanjye." Umugore Claire niko kuba yatangira kuba yambwira ati: "Tuza hamwe." Ubwo Patrick nawe niko gutangira kubwira umugore mu nzu nabi ati: "Ndambiwe no kuza ahangaha ndi kwihisha umugabo wawe," ati: "Ubundi wazavuye muri uru rugo ukaza tukabana." Ubwo umugore yatangiye kumubwira ati: "Nawe wintera umutwe," ati: "Uriya niwe mugabo wanjye Patrick, kandi ugomba kubyakira. Kuba turyamana si bivuze ko dukundana." Ubwo disi umugore yatangiye kuba yakurura cya Patrick mu nzu ngo agihishe. Kumbe Simoni nawe hanze Claire yatangiye kuba yamuteka imitwe, amubwira ibintu bitabaho. Ndetse Simoni nawe atangira kuba yamwumva, aramubwira ati: "Wowe noneho kambanze kuba najya guha umugore wanjye impano, turaza kubiganiraho nyuma." Ubu umugore nawe mu nzu na Patrick baje aho ngaho ku muryango, batangira kuba bakurura ngo hatagira umuntu ufungura akabinjirana, kubera ko Simoni ndetse na nyiramazu bari bari hanze, bari kuvuga ati isaha ku isaha bakinjira. Ubwo mama Simoni nawe yari ari aho mu nzu, atangira kuba yamubwira ati: "Narakubwiye ndetse ndanakubuza, nkubwira ko iminsi y'igisambo ari 40," ati: "None wageze." Ubwo Amelia nawe no kutihangana aramubwira ati: "Wagikecuru we, sinkukunda," ati: "N'ubundi ntiwashatse ko mbana n'umuhungu wawe," ati: "kuva no ku munsi wa mbere." Ubwo Amanda niko gukomeza kuba yamubwira ati: "Ariko mbere wari ufite ikinyabupfura, sinzi uko byagenze." Ubwo Amelia niko kuba yamubwira ati: "Se ubundi mbujijwe kuba nakora icyo nshaka ndetse n'icyo nkunda?" Ubwo Amanda nawe niko kuba yamubwira ati: "Oya," ati: "ikibazo ni uko ubikora ukanarengera." Ati: "Wakagombye gushima umuhungu wanjye akaba ari we mubana." Ubwo Amelia niko kuba yabwira Amanda ati: "Ariko n'ubundi ndamukunda, ariko ntabwo ahora hano mu rugo ngo abe yampaza." Umugore wari uri hanze, mama Simoni, yifata ku mutwe arumirwa. Ubwo ngubwo umuhungu nawe niko kuba yabwira landlord ati: "Ikibazo cyawe turaba twakiganiraho mu nyuma." Ubwo umugore yasigaye hanze yibaza ati: "Barabafashe karabaye." Kumbe kugera mu nzu yasanze mama Simoni hari ukuntu yabigenje ari kuganira n'umukobwa. Ubwo Simoni nawe kuba yagera mu nzu agasanga mama we ari kuganira n'umugore we byaramutunguye cyane, ndetse biranamushimisha kubera ko mama we atajyaga yumvikana n'umugore we. Ubwo yahise ahobera mama we muri ako kanya. Gusa disi mama we, nubwo yari ari kubakorera izo favour, ntabwo yari yishimye. Ubwo ngubwo yahaye isiri cya Patrick ngo kibe cyava mu cyumba aho ngaho gisohoke, arakibwira ati: "Sohoka wirukanke, genda." Ubwo yakomeje akibwira ati: "Irukanke, irukanke." Ubwo na landlord nawe akibwira ati: "Vana akaguru hasi." Ubwo ngubwo Simoni wari uri aho ngaho nawe ari guhoberana na mama yatangiye kuba yambwira ati: "Mama," ati, "urakoze." Ubwo ngubwo niko kuba yabwira Amelia ati: "Aka ngaka ni akawe." Ubwo Amelia yatangiye kuba yabwira Simoni ati: "Yo," ati, "chéri," ati, "ndagukunda." Ubwo ngubwo yatangiye kuba yafungura abona ni necklace ya zahabu. Ubwo atangira kuba yabwira Simoni ati: "Se aka ngaka ni akanjye koko?" Ati: "Ntabwo nari mbyiteze," ati, "nta nubwo nari nzi ko wangurira zahabu, chéri." Ubwo Simoni niko kuba yabwira mama wiwe ati: "Ubu ngubu turashaka no kuba twakora ubukwe vuba aha ngaha, tukaba umugore n'umugabo byemewe n'amategeko." Ubwo mama Simoni yasigaye aho ngaho, arangije afata impano Simoni yari azaniye umukobwa umugore wiwe, ugatangira kuba yamubwira ati: "Amelia ndetse nawe Claire, ntabwo nkishaka imikino mukina umuhungu wanjye muri uru rugo." Ati: "Ibyo murimo mukora mubigendemo gake." Ati: "Kandi urabona umuhungu wanjye Simoni aragukunda ndetse aba agushakira ibyiza." Ubwo Claire nawe wari uri aho ngaho yarumiwe. Amanda akomeza kubabwira ati: "Ese nimubona ibyo mukora ko we ntacyo biba bimubwiye, ahubwo icyo ashaka ari urukundo ruhagije?" Ati: "Claire, ntubibona?" Ubwo niko guhindukira abwira Amelia ati: "Se waretse iby'ubugegera ukaba wakundana n'umuhungu wanjye, ugahama hamwe mukabana mu mahoro?" Ubwo ngubwo yavugaga areba bombi, ababwira ati: "Icyo nshaka, we hinduka kandi uhindukire umuhungu wanjye, mube mwabana ndetse murushinge mubyare n'abana, uve mwa ziriya nsoresore." Disi umugore yumvisha impanuro y'umugore yari ari kumuha nyina w'umusore, arangije aba yagenda. Ubwo nyina w'umusore yasigaye aho ngaho ari kurira, ari kwibaza ibyo akoreye umuhungu we. Disi uyu mukecuru nta kintu atari yarakoze. Nkwibutsa gukora subscribe, like, share and comment.